Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi ndabasuhuje, turi kuwa kane ku itariki 2 z'ukwa karindwi mu 2020. Nkuko mubizi rero, ejo ku itariki ya 1 kwa karindwi twizibije isabukuru y'imyaka 58 u Rwanda rubonye ubwigenge. Muziko rwabonye ubwigenge ku itariki ya 1 kwa karindwi 1962. Ni muri urwo rwego nahamagaye Padiri Fortunatus Rudakemwa, akaba ari impuguke mu by'amateka, yaraminuje, afitemo doktora, akaba ari umupadiri uba muri Canada. Naramuhamagaye kugira ngo ambwire imvo n'imvano y'ubu bwigenge abanyarwanda babonye. Mu biganiro byinshi tuzagirana, yambwiye ko azahera muri 57 igihe abahutu bandikaga manifeste y'abahutu, yo bise manifeste y'abahutu. Iyo nyandiko akaba ari yabaye intandaro kugira ngo Rwanda rwibohore ingoyi ya Gihake, ndetse iyo ngoyi ya Gihake nyene ruyibohora muri 59, ndetse rwibohora n'ingoyi ya gikolonize muri 62 nyine ejo bundi ku itariki ya 1 kwa karindwi nyine ku munsi wa independence, ku munsi w'ubwigenge. Ibyo biganiro byinshi tuzabigirana na Fortunatus Rudakemwa, nkuko mbibabwiye azahera 57, tuzagenda tubikomeza kugeza nyine ku munsi wa independence muri 62. Muri iyo myaka 5 habayemo ibintu byinshi cyane, rero nibyo azagenda tubwira mu biganiro tugiye kuzakurikizaho. Padiri Fortunatus Rudakemwa, wiriwe. Mwiriwe bwana Gaspari. Mbwiye abatwumva ko uri umwanditsi ukaba n'umunyamateka ukaba n'umupadiri, ndagira ngo ubibwire mu mizi, mbese Fortunatus Rudakemwa uri muntu ki? Urakoze cyane, reka mbibwire, ndizera ko ntabarambira. Amazina yanjye yo umaze kuyavuga. Nabyo navukiye mu cyahoze ari prefectura ya Cyangugu. Mu by'ukuri navukiye muri commune Kimbogo mu bitaro by'Imibirizi, ariko kubera ko abavyeyi banje bari batuye muri commune Nyakabuye, niho nanditswe, ku buryo kugeza ubu mu mpapuro biravugwa ko navukiye muri commune Nyakabuye. Ndi umupadiri wa Kiliziya Katolika, ubu nkaba ndi muri Canada nkuko umaze kubivuga. Amashuri abanza nayize muri commune Nyakabuye, mu cyahoze ari commune Nyakabuye ahitwa Inyamubembe. Ayisumbuye nayize mu seminari nto ya Mutagatifu Pio wa 10 ku Nyundo, mu cyahoze ari prefectura ya Gisenyi. Amashuri makuru nayize mu bice bibiri, kuko nabanje kwiga muri seminari nkuru ya Nyakibanda, hanyuma nza kwiga muri kaminuza i Roma, kaminuza yitwa Gregorienne. Nahize ibyerekeranye n'amateka. Amateka natangiye kuyakunda hasigaye imyaka 3 ngo ndangize amashuri yisumbuye. Igitekerezo cyatumye nkunda amateka nuko numvaga nkiri umuto, nkiri umusore, kandi nukuri ntabwo nibeshyaga, nuko ibyo tubamo ubu ngubu, iby'ubu bikomoka ku byejo hashize, hanyuma ibizabejo nabyo bikaba bishinze imizi mu by'ubu ngubu. Icyo gitekerezo cyanzagamo nkumva kinkoze ahantu. Iyo numvaga ibirebana n'amateka y'u Rwanda, numvaga meze nk'abantu barya biga iby'ikirere, inyenyeri, yavumbuye inyenyeri imwe cyangwa urwunge rw'izindi nyenyeri, agira amatsiko yo kurushaho gushakashakisha. Nanjye nuko numvaga meze. Muri iyo myaka natangiye gukunda amateka y'u Rwanda. Ibitabo byavugwaga byari nka 4. Hari igitabo cy'umugabo witwaga Del Perugia, agomba kuba ari Paul Del Perugia. Igitabo cyitwaga Le Dernier Roi Mage. Le Dernier Roi Mage mu Kinyarwanda umuntu yabyita abami ba nyuma b'ibitangaza.
icyo gitabo cyarataga ubwami bwo mu Rwanda kuva mu ntangiriro kugeza igihe cyandikiwe. Ikindi gitabo uwo mugabo Del Perugia agomba kuba ari umubirigi. Ni umubirigi nubwo afite izina rijya gusa n'iry'Abataliyani. Icyo gitabo cyanteraga amatsiko cyane. Ikindi gitabo cyavugwaga muri icyo gihe cyari igitabo cya Rizinde Théoneste Mugabushaka, La découverte de Kalinga ou la fin des mythes. Mu Kinyarwanda umuntu yagira ati Kalinga yaravumbuwe ibinyoma birarangiye. Icyo gitabo nacyo cyanteraga amatsiko cyane. Hanyuma rero hari ibitabo bibiri by'ingenzi bya Padiri Alexis Kagame, Un abrégé de l'ethno-histoire du Rwanda, cyari cyarasohotse muri 72 ariko muri 72 nari ntarabasha no kumenya ko kibaho. Icyagikurikiye Un abrégé de l'histoire du Rwanda cyasohotse muri 1975. Un abrégé de l'ethno-histoire du Rwanda, umuntu yabivuga ate mu Kinyarwanda? Ni muri make amateka y'u Rwanda ashingiye ku ruhererekane, ashingiye ku bivugwa. Icyo ni igice cya mbere. Icyo ni cyo gice cya mbere. Igice cya kabiri cyasohotse muri 75 ni Un abrégé de l'histoire du Rwanda, kuva ku ngoma ya Rwabugiri kugera mu 1972. Ubwo rero kuvuga amateka y'u Rwanda ashingiye noneho ku byanditswe muri icyo gihe maze kuvuga. Ibyo bitabo byanteraga amatsiko rwose, nkumva amateka ndayakunze. Icyo gitabo cya nyuma cya Kagame cyandikiwe muri Université y'u Rwanda ndakibuka, nicyo muri za edition universitaire du Rwanda. Yego, collection muntu. We. Ikindi gitabo rero ngikunda kugeza n'ubu cyavugwaga muri iyo myaka ni igitabo cya Murengo Donati, La Révolution rwandaise 1959-1962, essai d'interprétation. Ni ukuvuga impinduramatwara mu Rwanda kuva muri 59 kugera muri 62. Icyo umwanditsi yabivugaho. Ibyo bitabo narabikunze, nibyo bya mbere byanyinjije mu mateka y'u Rwanda. Ese Fortunatus, umuntu yavuga ko amateka y'u Rwanda abazungu barayanditse, abahutu barayandika, abatutsi barayandika? Barayanditse kugira ngo umuntu agire icyo yavugaho. Ntibihagije kuba yarumvise abanyamateka bayavuga kabone nubwo nanjye ari byo ndi gukora, ariko umuntu agomba kuba yarasomye ibi bitabo cyangwa se igitabo ashaka kugira icyo avugaho, noneho akungurana ibitekerezo n'abandi basomye icyo gitabo cyangwa ibyo bitabo. Bitihise niba umuntu adashoboye kubisoma byose, yaragombye gutega amatwi umuntu uvuga neza igitabo iki n'iki, agatega amatwi n'undi ukivuga nabi, hanyuma rero nawe akagira icyo yikuriramo. Ariko nta guheza inguni ngo uvuge uti uyu munyamateka niwe nkurikiza, uyu nguyu namva imbere. Umuntu agomba gufata kumva impande zombi kugira ngo avanemo igitekerezo gifite aho kizamugeza. Ariko Padiri Rudakemwa, njye nari ntekereje n'ibindi bitabo, wenda we w'umunyamateka sinzi uko ugenda ubisumbanya, ariko ndibuka ibitabo by'abapadiri bageze hano mbere bareba Père Pages, ba Dorakije, bariya abapadiri ba Monseigneur Classe, abo bose nabo baranditse. Sinzi ese ubigereranya ute n'ibyo byose Padiri? Ibyo bitabuvuze nabyo naje kubigeraho, ariko ahangaha
navugaga ibitabo bya mbere numvise kandi nkabibona by'amateka y'u Rwanda. Ibyo nabyo naje kubibona ibyo uvuze ndabisoma. Buri wese afite uko yandika, afite igihe yandikiyemo. Ibyo byose umuntu agomba kubyitaho. Niyo mpamvu navugaga nti nta wasoma igitabo kimwe gusa, nta wavuga ngo umunyamateka uyu nguyu umwe gusa. Umuntu agomba gutega amatwi bose kugira ngo avanemo igitekerezo cy'ihame cyamugirira akamaro. Ntabwo nakundaga amateka y'u Rwanda gusa, nakundaga amateka yose yo ku isi, yo mu bihugu byose byo ku isi. Ngakunda n'ibitabo bivuga ubuzima bw'abantu ku giti cyabo, abantu bagize icyo bamara kigaragara ku isi. Nta muntu utaragize icyo amara, ariko hari abantu b'ibihangange kurusha abandi. Ntabwo nzigera nibagirwa ndwariye mu bitaro ku Gisenyi igihe cy'iminsi hafi 10. Icyo gihe nari mu mwaka wa nyuma ndangiza amashuri yisumbuye. Mu bitabo banzaniye ngo mbisome harimo ikivuga amateka ya John Fitzgerald Kennedy, uyu wabaye perezida wa Etats-Unis, ariko cyari igitabo gishushanyije bande dessinée nk'uko bavuga mu Gifaransa. Icyo gitabo naragisomaga nkibagirwa ko ndwaye. Natangiye gukunda amateka rero nkiri mutoya. Muri icyo gihe nibwo natangiye no gufata agakarinde gatoya gatukura, n'ubu ndacyagafite. Igitabo cyose numvise kivuga amateka y'u Rwanda nkacyandukura. Ariko icyo gihe numvaga inyito z'ibitabo gusa, ntabwo nabashaga kubibona. Icyo gihe mu mashuri yisumbuye nta bitabo byinshi byari bihari. Twirirwaga dusoma ba Bob Moran gusa na za Asterix. Ariko icyo gihe natangiye gukora urutonde rw'ibitabo numva byose ku mateka y'u Rwanda. Ndangije amashuri yisumbuye nagiye mu seminari nkuru mu Nyakibanda, nkomeza gukunda amateka. Nza kugira Imana umwepiskopi wa diocese ya Cyangugu, uriya Musenyeri Tadeyo Ntihinyurwa, waje kujya i Kigali akaba umwepiskopi mukuru, archiepiscopi archevêque, anyohereza i Roma gukomeza kwiga, ariko anyohereza kwiga amateka. Uriya mwepiskopi yambereye umubyeyi, yangiriye neza. Yashoboraga kunyohereza kwiga amategeko ya Kiliziya, ndetse wenda nkabifatanya n'amategeko ayandi asanzwe, droit canon, droit civil. Yashoboraga kunyohereza kwiga iby'imitekerereze, filozofi. Yashobora kujya kunyigisha ibyerekeranye n'iyobokamana no kuricengera no kurisobanura, teologiya. Ariko atanambajije yanyohereje kwiga amateka. Ndavuga nti mbega amahirwe. Ariko nawe agomba kuba yarakurikije ibyo abanyigishije mu Nyakibanda bamubwiye, kuko badukoraho raporo igihe cyose turangije. Bagomba kuba baramubwiye bati uriya musore yakwiga amateka. Mbese buriya yaragushize ahashashe kubera ko i Roma niho inyandiko nyinshi z'umwimerere ziri. Reka nze ndabigeraho. Ubwo nageze i Roma rero banyohereza muri kaminuza yitwa Gregorienne. Ni kaminuza y'abapadiri b'abayezuiti. I Roma hari kaminuza nyinshi zitwa pontificale. Université pontificale iyi niyi, Université pontificale iyi niyi. Pontificale bivuga iya papa. Kuki bazita gutyo izo za kaminuza? Zishingwa n'imiryango y'abihaye Imana. Université pontificale Gregorienne ni y'abayezuiti, Université pontificale Salesienne ni y'abasalesiani, Université pontificale du Latran ni ya diocèse ya Roma, Université pontificale Urbaniana
ni iya Vatikani, ni nyinshi zose zitwa pontificale, zishingwa n'iyo miryango y'abihayimana. Sinakwibagirwa Université Pontificale Alfonsiana yigisha ibyitwa théologie morale y'abaredemptoriste. Bazita rero université za papa kuko imiryango y'abihayimana itekereza kuzishinga ariko igasaba papa uruhushya. Nicyo gituma bazita Université Pontificale, bazita Université za papa. Nge rero banyohereje muri Gregorienne y'abayezuiti, banyohereza kwigayo amateka. Ariko se icya mbere nabonye ngeze muri reka nguce mu ijambo, igihugu cya Vatikani yo bita Cité du Vatican, ko nabonye ari akantu gatoya, izo za université zose niho ziteraniye buriya? Ntabwo zakwirwamo ntabwo zakwirwamo. Izo université ziri mu mujyi wa Roma. Vatikani ni agahugu gatoya kari mu Roma rwagati, ariko gafite izindi ntara, ariko intara ni ugukabya cyane. Ifite ubutaka butari muri Vatikani, buri mu mujyi wa Roma, ariko bukaba umutungo wa Vatikani. Nibyo noneho nibyo. Yego nuko bimeze. Hanyuma rongeze muri Gregorienne i Roma, icya mbere nabonye nuko twavaga mu Nyakibanda twarize baraduteguye pe, ariko nta mpamyabumenyi cyangwa impamyabushobozi twabaga dufite. Wabaga padiri ufite certificat muri filozofi, ukaba we ufite bakaloreya muri teoloji, ariko ibyangombwa byose byo kugira ngo ugire lisansi cyangwa doctora, mu by'ukuri wabaga ubufite, icyo wabaga ubuze n'icyo gipapuro gusa. Ubwo rero umunsi umwe nageze i Roma mu kizamini, bambaza gusobanura ibya revolution y'Abafaransa mu 1789. Ndabitatura, barishima, bati twakwigishije neza. Ndababwira nti mwagishije neza, ariko mu by'ukuri nari mbizi kuva muri seminari nkuru, kuva no muri seminari ntoya, nari nsanzwe mbizi. Ibyo tudafite n'izo mpamyabushobozi, ariko ubundi ubumenyi twavaga mu Nyakibanda tubufite. Ubwo narangije kwiga muri Gregorienne, hasigaye amezi 6 ngo igihe ubundi nagombaga kurangirizaho Kigeli. Byarihuse, ndangiza hasigaye amezi 6. Ubwo hari mu mwaka w'2000. Ayo mezi 6 nayakoresheje njya gushaka inyandiko z'umwimerere ku mateka y'u Rwanda, aho nshobora kuzibona hose i Roma. Ahambere hari mu bapadiri bera, abamisiyoneri ba Afurika, bazanye ivanjiri mu Rwanda. Aho hantu habitse inyandiko z'umwimerere ku mateka y'u Rwanda. Kubw'amahirwe kandi bemerera abantu gukora fotokopi ku nyandiko zimwe na zimwe. Hari n'ubundi bubiko bw'inyandiko nk'izo, mbuvuze sinaburangiza, ariko mu gitabo cyanjye cya mbere hari urutonde rwabwo. Ayo mezi 6 nicyo nayakoresheje, kandi ngakoresha fotokopi. Hanyuma rero ndangije kwiga mu mwaka wa 2000, ntabwo nahereye ko ntaha mu Rwanda. Nongeye kumara imyaka 3 kugera mu 2003 ngenda nkurikirana izo nyandiko, aho nshoboye hose ngakora za fotokopi. Naje gutaha mu Rwanda muri 2003 mfite yewe ibitabo byinshi cyane, byinshi ku mateka y'u Rwanda. Nsubiye mu Rwanda muri 2003, nabaye umuyobozi wa seminari ntoya y'Icyangugu iri ahitwa ku Ruganda,
ni hafi y'umujyi wa Cyangugu. Ubwo nari maze imyaka 10 ntaba mu Rwanda, kandi hagati aho u Rwanda rwari rwarahindutse. Birumvikana. Wenda njyewe nari nkiri mu Rwanda rwa kera kuko nari naravuyemo mu 1993. U Rwanda rwari rwarahindutse, ariko kimwe nyine mu byantangaje ngeze mu seminari ku Ruganda, nasanze abana abaseminari batavuga ikinyarwanda neza, nasanze batavuga igifaransa neza, nasanze batavuga icyongereza neza. Navuga ni mwokagira Imana mwe, noneho ibi ni ibiki? Ubundi ngo Abanyacyangugu bafite uko bavuga ikinyarwanda, uburyo bwabo bwihariye, ariko noneho byari byarahumiye ku mirari, ku buryo ikinyarwanda nahereye ko ngica mu seminari. Mujye mumbwira igifaransa gusa cyangwa icyongereza, nimushaka munganirize mu Giswahili, ariko ikinyarwanda sinzongere kucyumva. Ndibuka umwana waje kundegera rero ngo bamwibye ishuka, ndamubwira nti bakwibye ishuka koko? Uyu muzanye se ko muje muri babiri niwe wayibye? Atoya, ti aje kubimvugira mu Gifaransa. Narasetse nenda kwitura hasi. None se kuva kwa gutaruka kubera icyo wavuzaga kuvuga ikinyarwanda? Nageraga nti ikinyarwanda ni cyiza, ariko Abanyarwanda bagomba kubana n'amahanga, kiriya gihugu gito muri Afurika, tugomba gushyikirana n'amahanga, tugafata ibyiza biri mu muco w'amahanga, nabo abanyamahanga bagafata ibyiza biri mu muco wacu. Kubera gusabana n'amahanga, niyo mpamvu nageraga nti mujye muvuga igifaransa, icyongereza cyangwa igiswahili, nuko kubana n'amahanga tubikeneye. Noneho barambwira bati icyakora nta bitabo dufite byo kugira ngo tuvuge igifaransa cyangwa icyongereza, kuko nababwira nti kumenya amagambo y'ururimi ni ugusoma. Ati mu cyongereza byo nta bitabo, ntabyo rwose, ni bike hafi zero. Mu Gifaransa bo hari udutabo duke, nta nubwo tudukwira. Kababwira nti mfite ibitabo, kandi nari mbifite byinshi koko, noneho nzajya mbatiza abana. Rero mbatiza biblioteke yanjye, barabikunda pe, si ukubisoma bakajya babijyaho impaka nabo ubwabo. Hanyuma rero naje kongera kuva mu Rwanda mu 2004, mpamaze umwaka n'amezi hafi 6. Ibitabo bimwe nashoboye kongera kubibona, ibindi narabibuze burundu, ariko bigomba kuba bikiri Cyangugu. Ubwo rero narambiranye, abaduteze amatwi bihangane, ariko natangiye gukunda amateka icyo gihe, kandi kugeza n'ubu ndacyayakunda. Urakoze Padiri. Ntabwo ariko ukuntu wavuye mu Rwanda nabyo ntabwo wagira icyo ubwira aho watwumva se? Sinzi niba ari ngombwa kugira icyo mbivugaho. Icya mbere cyo, amateka y'u Rwanda ngo yari yaraciwe mu mashuri, ngo ntiyagombaga kwigishwa, nyamara iryo somo ryari rihari kandi sinjye warishyizeho. Iryo somo ryari ririho, sinjye warishyizeho, uretse ko ari njye wanaryigishaga. Ukuntu ryagombaga kwigishwa, amateka yaraciwe, simbizi rwose, ntabwo mbisobanukiwe. Hanyuma rero ubwo naje kumva bavuga ngo mu seminari nyobora ngo hari ingengabitekerezo. Nashyikiranye n'abategetsi b'inzego zose bo mu ntara kugeza n'abo mu gihugu. Iyo ngengabitekerezo nta yari ihari.
n'abaseminari bahigaga icyo gihe barabihamije n'ubu kandi bakomeza kubihamya. Ubwo rero ibintu bikomeje gututumba rwose bimeze nabi. Muri 2004 mvanamwo akanjye karenge kuko nibwiraga nti Kiliziya ni Katolika, ni ukuvuga ko iri ku isi hose mu byaremwe byose, si ku isi gusa ku butaka, nti umuntu ashobora kuyikorera aho yaba ari hose. Ubwo rero nsubira kuyikorera i Burayi, igihe kigeze nkomeza no kujya kuyikorera muri Canada, ariho nkiri kugeza n'ubu ngubu. Yewe urakoze Padiri. Fortunatus Rudakemwa rero mu kiganiro gitaha azatubwira imvo n'imvano y'iyo nyandiko yabaye icyamamare mu mateka y'u Rwanda.